Nadie va a buscar. Monta con mucho sobre la noche. ¿Eh? ¿Cómo es? No va a tirar ni más, no va a romper mucho el cano, cano va a tirar más. Imana fiyanze yuko tubaho nakanisi kutubaho neza mu rugo ngo twumve yuko ngo tugomba ngo kumva yuko ngo turi abanyamibabaro ngo tugomba ko oya tugomba kubaka umuryango ushingiye ku bumenyi tugomba kubaka umuryango ushingiye ku bukungu tugomba kubaka umuryango ushingiye ku mbaraga kandi igihe izo bintu zose tutarabisetinga muri mind yacu ngo twumve yuko tugomba kubiharanira turacyakora ibiriyo byinshi turacyunama turacyarira kandi uzatubwirira impuhwe habe n'umuntu n'umwe ntimutekereze yuko hari umuntu ubakunze uzabakunda wese azabakundisha azabakunda kubera ubwenge bwanyu cyangwa imbaraga zanyu ababona muri iyi si natanga umuntu aza akunda undi cyangwa nagiraga gufite izindi nshuti mu mubiri ubu nyine sinkimenyeze abantu bazabakundana bashingiye ku iyi si ya none kugira ngo izashobore kugutegura nuko ibanze kwitegereza ikarere muzi ya ukoresha nta mwanya afite wo guspendinga ku bintu adafite mu nyungu kandi inyungu zabo kuri twebwe ni izihe mubwira yuko hari abantu benshi n'ubu ngubu bicaye ahangaha bazi yuko bagize amahirwe akomeye kuzanwa hano muri Amerika hari n'abandi bantu bibwira yuko kuba waha muri Amerika bamaze gusubizwa nta kindi kintu wagomba gusura kandi gutekereza mureke mbabwiye kumva yuko twashitse ku cyo duharanira kubera yuko turi mu mahoro y'abandi baharaniye uzakurikirana amateka y'iyi Amerika naho atari impamvu bashaka impamvu yo kwikura imbata niza yikura mu biyaga yo ndashaka kuvuga iki Amerika ireba gutyo impamvu zo kuruha bararushe kubwo gukorera uburayi bashatse impamvu yo kwibohora ku itasika hari posita kuca nimba muzo mukwigana amateka bajyanye ikawa ariko se mwebwe ntimufite impamvu zoshobora gutuma muhagarara zotuma mugomba kugira ubushizi bw'amanga bwo guhangana n'ibibazo byabo ntimugomba no kuruha no kumva inkuru z'umutekano muke twahushije intego tuzaba tuvugisha ukuri twahushije intego twahagurutse twese duhaguruka dufite umugambi wo guharanira amahoro uburenganzira n'iterambere ry'iwacu iyo mpamvu izo mpamvu zatumye abantu benshi bapfa abandi baramugana abantu barahunga turatwaragira dukira hirya no hino ku isi uri kuno hariho benshi iyo batwaragijwe bagiriwe amahirwe hari abandi nabo baba bayitaha ariko abo bantu bategereje kugira gute kuva nabo mu bibazo kandi kuva mu bibazo zabo ntabwo ari ukuza hano muri Amerika kugira ngo dukomeze tumeho uko tubayeho Imana ijana Isiraheli muri Egiputa igihe Egiputa yari igihugu gikomeye cyane muri icyo gihe kimwe n'uko imana yatuzanye muri kino gihugu kugira ngo dushobore kwiga duhahe aya mahanga izo arimo kugira ngo tuzashobore kuzaja kuinstala gwaza ariko igihe cyose tuziga tudakurikiye umuyoboro w'inzozi zituganisha kuri kiriya duharanira tuzigamba ibidakenewe sinzi izo mpamvuga ko biri kuko ndakubwira bijyanye n'ibyo abasore cyane abantu b'abasaza ngo takara muri hano reka ntabwo nari mvuze yuko tugomba kubaka uwo muryango ukomeye utinyitse ugomba guhangana kandi ugomba kwitegeka kwikemurira ibibazo kandi ibyo zose bigomba gukorwa nawe kandi ujya kuba kujya kurangiza hari iziringiro muri uru rubyiruko hari iziringiro yuko imba izahagurutsa umuntu umwe hari umwanditsi wanditse aravuga ngo ubwoko butagira ishyari
hatagira ishari ry'uburyo iwabo habaye babayeho nabi ngo ugire ishari wumve yuko kubera iki wacu batoba nk'uko abanyamerika babaye iryo ni ishari ryiza hari n'ishari nyine hari igihe ushobora kuvuga ishari mu kinyamurenge ugahita wumva yuko ndashaka kuvuga ishari ryo kumva yuko natwe tugomba kuba dufite abayenjeniyeri tugomba kuba dufite inzego zikomeye tugomba kuba dufite iryo ni ishari tugomba guharanira Ego ubwoko budafite ishari tibugire inzigo inzigo tuvuze inzigo hari abantu bumva inzigo mu bundi buryo bwo guhora cyangwa inzigo mu buryo n'imana yagitse Isiraheli abantu babagiriye nabi mu nzira bakwiye mu butayu ihagurutsa Sawuli iramubwira ngo genda nyibutse inaba Abamaleki babagiriye ugende wice wonka urimbure cyangwa ndavuze ngo ubwoko butagira ishari ntibugire n'inzigo ku byo umwanzi abakorera ntibushobora gukora urugamba rushobora gukura umwanzi ku isi ubwibone bw'umwanzi ntibumarwa no kubagazwa inshuro zingahe twahunze inka zo kugira ngo baragire ariko ni igihe ki inka zitanyagwa ndakubwiye ko bapfe ni ryari mu nzira zose tunyura genda twicwa dukurwa mu modoka batemagura hirya no hino kubera iki twumva yuko tutari safe mu gihugu cyacu kandi turi mu gihugu cyacu mu nzego zacu tugomba gushyira ubwoba kandi tukumva yuko ari responsibility yacu ibyiringiro zacu zo kubaho hano mu isi zo kubaho hariya iwacu bigomba guturuka mu kuyubaka kwacu twebwe abacikacumu kwebe ibisigisigi zasigaye tugomba kumva yuko tugomba guhindura ubwonko bwacu ntitwumve yuko tugomba gusa kumva yuko tugomba kuba gusa turi aho dutegereje yuko ibintu zose bagomba kubidukorera ahubwo twebe ibyiringiro zacu tubiteze muri mwebwe mvuze ngo muri mwebwe sinisize dutegerezwa nta mpamvu zo kwereka umuntu uko ubabaza abishaka yuko ubabaye umuntu ukugirira nabi nka ntukamwereke yuko wababaye wababajwe n'ibyo yakoze ahubwo uzafata ingamba zo kuzatuma wa mwanzi atazongera kuzibesha ureke no kubikora no kubitekereza dutegereza kwa gukora mbese hamwe tukibaga mu muryango kugira ngo tugire ibyiringiro by'ejo kugira ngo n'undi uwo ari wo wese Dawidi yaranditse muri Zaburi 27 ku maverse ya 4 gutyo aravuga ngo umuntu wabyaye abana b'abahungu ngo ameze nko nk'intwari ngo ifite imyambi mu ntoki ngo ntazatinya ngo kuvugana n'abanzi bahagaze ku marembo uwo ni Dawidi umuntu wabyaye abana b'abahungu ngo ntazagira ubwoba bwo kuvugana n'umwanzi ahagaze ku marembo mbese abanyamurenge barasa abana b'abahungu nimba ari inzu umwanzi akaba yivuga muzamenye yuko mwibagiwe n'inshingano z'ubwami ba sogokuru ntibari barize ntibari bafite sikirizi za gisirikare ariko bari bariho batinyitse nta n'uwashoboraga no kubahangana biciraga imanza z'ababo bonyine kandi batabera aya macakubiri n'ubugambanyi n'ubuhemu no kwigendaho no kugira ukumva yuko icyo wagezeho ugomba gutoba abana ntibazagire ku rwego rwawe cyangwa ngo wenda bagire amahirwe yo gutambuka n'aho wageze cyangwa opportunities zihari ukumva yuko utashobora no kuzihereza abana ibyo ni ibintu bitujyanye mu bujiji bukomeye cyane no kumva yuko gusa tugomba kwizitirira mu idini ryo kujya mu ijuru gusa ry'ubu gusya mu ijuru imana yadushyize mu isi ijuru ritari dutegerezwa kuba mu isi dufite amahoro kandi dufite uburenganzira bwacu kimwe n'uko abandi bose bari kubera iki kuri twe gusa halo ndagize mbabwira kugira ngo tuzagere kuri izo zose twirinde imana dukundane
twigirire icyizere twigirire icyizere kandi dushyigikira tuzabigeraho ijambo iri jambo rivuzwe muri uyu gitondo ry'inziringiro zo kubaho kwacu hano mu isi yuko bigomba kuva mu mbaraga zacu zo kwiyubaka imbaraga za organization cyangwa za foundation iyo ari yo yose ziri muri administration yacu kandi success yose iri muri staff muri skills staff zifite ziri ko ziranga iyo business ndagushimiye yuko utaduhamagariye kurebera ahubwo waduhamagariye guhaguruka no gukora ndasaba ngo usutse imitima y'urubyiruko n'umuntu wese mu gisirikare yumve yuko bimureba kandi ategerezwa ni mu izina rya Yesu Kristo.